Adusomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya kabiri ku murongo wa kabiri haravuga ngo ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira ngo kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira kandi ku bwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose mu by'ukuri uko twari tumeze murabyibuka ko nta muvugizi nta mucunguzi twese nk'uko Pawulo yabivuze abwira ririya torero ryo muri Efeso ngo kera hari ibintu twagenderagamo kuba divorce ziriho zirahari kuba hari abantu badacanirana bugufi birahari ibintu biriho tubona ariko kandi umuntu ahaye agaciro agafata umwanya nk'uko twahoze tubivuga buriya kuba twamenya neza ubundi ngo utazi yava ntamenye yajya bisobanura ngo tubanze tumenye ahantu twavuye tumenye n'icyerezo icyerekezo tujyamo rero ingamba cyangwa se nk'abakristo cyangwa se umuryango washingiraho kugira ngo dukomeze gusigasira ubusugire no kwibuka imbaraga za Yesu n'agaciro ko kumusaraba ikintu cyabaye Yesu ari kumusaraba ngo umwenda wari ukingirije ahera waratabutse kugira ngo buri wese yigerereyo asabe ubu ngubu ntabwo ivete bisaba kugira ngo hari umuntu kugerera ku mana kugira ngo akubwirire dufite uburenganzira numva rero cyagabanya izo risque zose cyangwa se ibyo byago byose nukumva ko Yesu yaratubohoye dufite ubutware dufite uburenganzira bwo kugera kumana niba wanakosheje ukemera kubwira imana kuko ikintu cya mbere twahawe Kristo amaze gupfa n'imbabazi twarabohowe tumaze kubohorwa Yesu atwunga n'imana ngo duhinduranwe abazima na Kristo si impamvu zo gukosa umuntu yakosa kubera Satani arahari ntabwo yakuwe mu isi ntabwo rero gukosa ari impamvu ahubwo nyuma yo gukosa nyuma yo kutumvira nyuma y'izo divorce nyuma y'ibibazo nyuma yo kutihangana uri mu rugo cyangwa mu muryango hakozwe iki biba bisaba ngo umuntu yongere yibuke aha agaciro ari nayo mpamvu dukwiye nk'abakristo guhora mu buzima bwa Pasika bikaturinda guha agaciro ubundi Kristo ngo yarapfuye arazuka ibyo rero nibitubibamo tukabibana bizadushoboza kugira ngo umuntu agabanye bya bibazo byo kumva yuko yakwifata uko ashaka ahubwo yifate nk'uko Kristo ashaka.